Nabaturage murenge wa Rugerero w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo ku mugore w'ejo washize inkuba yo kwisa umukecuru n'umwuzukuru we w'imyaka 13 witwaje neza Dorcas ngo agahita ahasiga ubuzima akavura katonyanze none uko amaze gutonyanga ubwo twe tujya mu nzu none ngiye mu nzu ubwo twugamye iyo mvura tuyibugamye imvura itishatse gutonyoroka ingubi irakubita ingubi imaze gukubita ubwo noneho twumva abandi umuntu aratabaje ubwo twaturumbutse mu mazu turi kwirukanga tujya kureba dusanga umwana amaze kwikubita hasi arapfuye ahantu bari bugamye na hamwe naho dutuye ubwo nagiye kubona mbona abantu bazamutse bavuga ngo hari umuntu ngo ubikubise ubwo nawe ndahagera nza kureba ngo nsanga umwana yapfuye ari hamwe na nyirakuru bari bugamye muri karakazu kari hariye imbere twamubonye aho yaranafite n'uburimiro bavuye guhinga n'uwo mukecuru nawe yaranafite n'uburimiro avuye guhinga mbese bari kuguye amakimara kugwa hasi uwo mukecuru nyine batabaje baraza barareba barangije kureba barahembahembura umuganga arihuta akoresha ibishoboka byose asanga umwana yavuye mu mwuka bakomeza bavuga ko ngo ubwiye nkuwe yo kubitaga uwo mwana agahita yasiga ubuzima nyirakuru nawe yahise ahungabana basanze yanamubabuye nko mu bihande bya hano gucya ubwo tubona nyine nawe ari ikibazo hari ikindi kibazo afite ubwo nawe biba ngombwa ko tumujyana kwa muganga sahi ari kwa muganga nawe afite ikibazo nyine gikomoka kuri iyo nguwe yakubise nyine yakubise nabi kuko natwe umurogo wacye ujya guhura gusanga mu nzu aho twugamye nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo nyakwigendera waje neza Dorcas yari umwana witonda kandi yuba buriya mwana nta kibazo rwose ntabwo yasuzuguraga ababyeyi n'uwari we wese yamwubahaga yanyuraga hakansuhuza akambwira ngo kaka ngo tate akambwira ngo mwiriwe akankamubwira ati vuye he yabaga kwa nyirakuru abo batoje bakomeza bavuga ko ngo nubwo muri uyu murenge inkuba zidasanzwe zikubita abaturage ngo ariko si ubwa mbere ngo kuko yashize igihe kirekire hari abandi bakubiswe n'inkuba ni ibisanzwe inkuba n'ubundi zikubita abantu ariko twebwe mwaka kagari cyase mu uyu murenge ndatekereza ko bitabaye nk'inshure bitarenze inshure ebyiri ntabwo byari bisanzwe bimenyerewe kera hari inkuba zigeze gukubita abana bahari hakujya muri Nyabisusa mu murenge rwa Nyamyumba nibo bandi bakubiswe n'inguba hariho n'uwo yakubitiye hano epfo mu Rubuye biramuhosha abamuzima na n'isaha natwe ubwo urumva dufite ubwoba kuko ntabwo tuzi impamvu z'izo nguba zo gukubita abantu nkanjye n'ubwa mbere mbyumvise nambonye ku muntu inguba yakubise agapfa ubwo nyine urumva natwe dufite ubwoba muri makeya mbese kuko iyo mvura ikimara kugwa uwo mwana inguba yakubise ihita inahita nibyo dushobekeye ko tuganira n'ubuyobozi bw'umurenge wa Rugerero ku bw'inshingano z'akazi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yari arimo gusa mugeze igihe cy'abivugaho tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu aba bakorera uburobyi mu kiyaga cya Kivu bari batangarije BTN TV ko babujijwe kujya kuroba kubera ko batari bafite imitego ya gatandatu bari basabwe na Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi bityo bakaba baratakaga igihombo cy'uko amabanki yari yatangiye kubateza icyamunara ndetse n'ubuze mu miryango yabo bwari bushaririye ikintu cyemezo kitari cyafatwa urebye hariho ubuzima bubi ku barobyi kuko ntago nyine bari kuroba urebye nka 90% ntago bari babonye ubushobozi bwo guhita bajya mu burobyi kimwe cyo nimiraga ku isoko nta yari hari n'uwashakaga kurya ideni ngo ajye kugura ntawo yabonaga byari muri situasiyo igoye cyane abarobyi bari bashonje ku rwego rukomeye mu gihe urabona umurimo wacu ni uburobyi mu gihe tutari kuroba abana bakobazabwiraga ko bari kujya ku ishuri kibaza gisubiza ukabura aho gituruka ariko mu by'ukuri abana bagiye ku ishuri kandi nicyo gihe rwose amasako nkatwe ubwacu twatumaze kugira abanyamuryango barenga batanu bamaze kugishyikirizwa mu nkiko kubera kutishyura neza inguzanyo bahawe na sako byaduteje ni ibihombo kubera yuko urumva twari tumaze amezi abiri tutari gukora by'umwihariko dusubiye biba ngombwa ko dusubira mu kazi none ubu badutunguza ko tugomba gukoresha gatandatu kandi gatanu ariyo twari dufite biragoye rero kubera ko iramiraga irahenda ariko hamwe n'ubuyobozi bwadutekerejeho turatekereza ko natwe turi kubikemura ku buryo tuzakoresha gatandatu kuzuye none barashimira Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yabahaye uburenganzira bwo gusubira kuroba bakoresha imitegere yose ariko ngo bari gushaka ya gatandatu yemewe
ngo bisambaza ziraboneka yaba korobye ndetse n'abacuruzi. Icyemezo twacyakiriye neza kuko kiradufasha utari ufite ubushobozi bwo kubona uyu umuraga wa gatandatu ari kuroba ariko ari watekerezaho kurusha ibindi byose ku buryo mpamya ko icyemezo twacyakiriye neza mu miryango ibiryo byarabonetse bari kurya abacuruzi bisambaza bari kuzibona bagacuruza nabo bakishima yewe n'abarobyi muri rusange ngo wabarebye ku mazi nabo bafite morale ari n'abanyira amakipe cyangwa se banyira imitego nabo bari kwitegura ko undi mwaka batazongera kubura kuroba kubera uwo mutego. Urumva nawe urabyumva imibereho yari mibi ndetse n'amasako yaratangiye kudushyira muri cyamunara ariko ubu ngubu ho tumaze gukomorerwa tumaze kugarurwa icyizere mu masako kuko tutangiye kwishyura n'imiryango yacu imeze neza abana barishyurirwa ku ishuri ndetse bakanitegura ko bahagira amafaranga bazajya basaguze yo gutegura kugura ibikoresho bigezweho y'uyu mutego wa gatandatu mu gihe baduhaye kizaba kirangiye. Mu by'ukuri turaba tubyiteguye ku buryo noneho nta kireguro dufite nta zindi dufite ahubwo icyo twakora n'ikiri mu barobyi bose ni ugushimira ubuyobozi bwacu ko bureberera abaturage bacu. Iki cyemezo cy'ikimara gufatwa twacyakiriye neza tuvuze impundu dushimira umubyeyi wacu nyakubaha Paul Kagame ko yatubabariye kuko byifashe neza ikiro harya tugurisha bitatu bine mbega make n'ibihumbi bine cyangwa bine n'atangiye zabuze nk'ubuzabuze kubera umuyaga aba bakira barishimye cyane cyane. Umukira wese arakubwira ati isambaza zirahari bajya no kumuhera akakubwira ati reka reka isambaza zarabonetse no mu rugo bimeze neza abana barakeye natwe urabona ko turakeye nta kibazo. Nubwo bashimira Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yabaye ubwo burenganzira bungana n'amezi atandatu ngo bashake imitego yemewe, Guverineri w'Intara y'Iburengerazuba Honorable Dushimimana Lambert ahakana aya makuru akavuga ko ahubwo habayeho kwibeshya ku bakozi ba Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi bise imitego ya gatandatu ya gatanu ariko ngo abandi bagarutse baje kwemera ko iyo mitego ari gatandatu akaba basaba gukoresha imitego ya gatandatu kuko ariyo yemewe nta wundi mutego wemewe gukoreshwa mu kiyaga cya Kivu. Barakomorewe cyangwa se rekana ari kubyita ngo barakomorewe ahubwo ubundi umuraga wemewe n'ubundi ni gatandatu. Icyabaye cyari cyanateye n'ibibazo ni uko makuru dufite abapimaga batari barashoboye gupima neza bakabyita imiraga abaturage bari bafite bari baraguze bakayita ko ari gatanu ariko nyuma haje koherezwayo ikipe ijya kugenzura iza kugaragaza ko imiraga y'abaturage baguze ari gatandatu niyo mpamvu babwiye ngo nibakomeze bayikoreshe. Kuvuga ngo rero umuraga wemewe gukoreshwa ni gatandatu nta muntu wemerewe gukoresha umuraga uri munsi ya gatandatu. Umwaka wasagaga abarobyi bataroba nyamara ngo bari bafashe inguzanyo mu mabanki batangiye gutezwa icyamunara ukibaza iki gihombo kizabazwa nde. Nyamara ngo bari baguze imitego yemewe babwirwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ko itemewe nyuma Minisiteri y'Ivuguruzi ivuga ko yari yibeshye. Akimana Ernest, BTN TV mu Ntara y'Iburengerazuba. Akarere ka Gatsibo ni kamwe mu turere tuzi imbere mu kugira umubare munini w'abangavu usanga baterwa inda z'imburagihe. Sinzi niba babishinzwe wenda babasha gukora ubukangurambaga wenda bukagera kuri bose ariko umunsi ku munsi iyo nubona umwana waruzi muto kubona afite inda ejo ukabona undi ni ibintu bimaze mbega hari n'abasigaye bavuga yuko muri Gatsibo ngo isugi ngo ari ibyaye rimwe. Bamwe mu rubyiruko rutuye muri aka gace nabo usanga bagaragaza ko iki kibazo ngo ahanini usanga gishobora guterwa n'imwe mu myitwarire ya bamwe mu babyeyi b'iki gihe batabasha kubahiriza inshingano zabo. Akenshi hari igihe umwana habaho kutanyurwa ariko hari n'igihe kenshi njye mbona biterwa n'ababyeyi kuko hari ababyeyi wenda ashobora kugenda umubyeyi ashobora kuva mu murimo sibyo yamara kuva mu murimo akagenda akitahira nijoro ntazi ngo abana biriwe mu rugo bariye cyangwa ntabwo bariye. Umwana agejeje imyaka 13-12 atangiye kugera muri cya gihe umubiri we utangiye guhinduka cyangwa nawe hari uko atangiye kwiyumva aho kugira ngo umubyeyi amuganirize uko azajya yitwara wera ati mwana wanjye dore imyaka ugezemo ugeze mu myaka yo kuba watangira kubona ibimenyetso bimwe na bimwe ku mubiri wawe ntugire icyo ubona uzambwira wa mwana akaba yanabijyamo agatinya kuba yabwira umubyeyi we ese azabwira umubyeyi we atashye atameze neza ese
azabwira wa mubyeyi wenda twari niba afite nk'umubyeyi w'umupapa wenyine azaza wa mupapa uzaza yatashye yisindiye icupa abirukankana bameneshe. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Gasana Richard agaruka kuri iki kibazo avuga ko ngo umubare w'abangavu baterwa inda ugenda ugabanyuka, dore ko ngo bavuye ku bana bagera ku 1200 baterwaga inda buri mwaka, kuri ubu bakaba bageze ku bana 500. Ahari gusobanura ingamba zifashishijwe ndetse n'izikomeje gufatwa kugira ngo n'uyu mubare usigaye ubashe kuba wakurwaho. Abangavu baterwa inda mu karere kacu umubare urimo kugabanuka, twavuye mu bana hafi 1200 buri mwaka baterwaga inda, manutse bageze kuri 500 barengaho, kandi ubu ngubu nabwo ndukora savengira ngo zabagabanutse cyane. Nta kindi cyabiteye rero twagize joint operations dufatanyije n'inzego zose cyane cyane mu gufata abagabo babigiramo uruhare, nyirango abarenga 300 ribu yaraba yakoreye amadosi, hari n'abafunze bira byatanze urugero bavuga bati ibi bintu turimo nago ari byo barabireka, ibindi ne babakoze twashyizeho badasanzwe, umukozi usanzwe udasanzwe ukurikirana ibibazo by'abana, strategic advisor w'abana, umunyamategeko ubafasha kubakurikiranira dosiye zabo mu nkiko w'abagabo nyine bagatsindwa, they lose their cases, ibijyanye n'ubukangurambaga twakoze ubukangurambaga bwinshi rwose mu bigo by'amashuri, gushyiraho clubs mu bigo by'amashuri, mu babyeyi kubakangurira kugira ngo bagerageze kurengera abana. Numva rero aricyo cyatumye imibare imanuka, kandi ntabwo tuzacogora itaramanuka cyane ngo tuyigeze hasi. Iki kibazo nubwo usanga kigaragara mu mirenge yose itandukanye igize aka karere, ariko usanga hari imwe mu mirenge iza ku isonga mu kugira umubare munini, harimo umurenge wa Kiziguro, uwa Rugarama ndetse n'uwa Ngarama. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.